Mwana we, phone yanjye urayikoresha ute koko? Gukora business papa. Koresha amajwi kuri WhatsApp papa. Kuri WhatsApp se uzaba perezida mwana we? Buri majwi y'abantu 10 ni amafaranga 100. Mwana wa, iyo si business, ni ubuswa bw'ikoranabuhanga. Uko wakira papa? Fata kuba umukire, tangira unsubize amafaranga munsi mwana wa pa. Business zose zigira lost yo gutangira. Nabajije ikibazo kuri Google ariko yanze gusubiza neza. Mwana wa, ryari abana barekera kurya amafaranga y'ababyeyi? Google se yagusubije iki mwana wa? Go check back when you are start walking papa. I love fuck you motherfucker you. Ibintu nk'ibyo. Kuko Google yakubwije ukuri mwana wa. Papa we wayahagaritse ryari? Kubaza Google icyo kibazo. Ndashaka gukora YouTube channel nshyashya, abantu bakajya bankandira subscribe. None se ubundi bwo izitwa gute? Anderson, twirire views tutararya ibiryo. Iryo zina riraryoshye, ariko se uzaza ukora video z'iki? Challenge zo kurya ibitoki bidahiye na naka amafaranga mama, cyangwa gusaba papa password ya buri kanya. Iwacu nta muntu wigeze Mwana wa, ibyo ni tutorial y'ababyeyi. Uzabona ama views. Zimbabaza nshaka mwana wa. Iyo nanjye mwana wa, ibyo ni coincidence. Phone mbere yuko breaking news zivuga ku izina ryawe.